Wekani yakumaze bayo hano sha ndahari mukiri wanjye iyi mbugita niyo wavugaga iri kunshaka dore n'iyi ngiyi Imana yagushakaga ngo yari. Niki nyine bugezeyo banze mvugane n'uyu mugugita. Ni gute umenyana n'imbugita ariko banze rero banze mvugane n'uyu mugugita. Have unajya negabiri maze ubyumve yamani bitese mwana akase shako mba mbona umeze nk'umujangweri uturutse mwana. Umujangweri gute se? Yesu n'izo mwetere uburyo umeze wagira ngo ni nk'iyi. Wowe uje kwenda iki se? Reka ibyo mwana Serge sarawe ko narije kumusaba. Yamani sha Serge arahari ariko mwana ubuzi bw'ubupopesi ariko mwana mumugirira mwana. Asha nari mwana ikaze mukurebera ubuvani bwa ko Serge Meze bite my G? Ni byiza. Wekani yakumaze bayo hano sha ndahari mukiri wanjye iyi mbugita niyo wavugaga iri kunshaka dore n'iyi ngiyi Imana yagushakaga ngo yari. Niyo yaje kuntama. Bawe ni neza se? Ni neza mwana. Urashona? Narinje kugusura nyine. Waruje kunsura. Niki nyine bugezeyo banze mvugane n'uyu mugugita. Ni gute umenyana n'imbugita ariko banze rero banze mvugane n'uyu mugugita. None mbere ya byose nyine banza nabwiye ubwiherero bwanyu buherereye he se? Urashaka ngo uteme agapo? Wekeni I'm here bro. Come on. I'm here bro. Zana igipoto umutima agiye kujugunya. Ngakeneye se igipo man? Ukeneye po? Akira. Ubundi si umusa. Urashaka kujugunya se cyangwa no gukojora? Yes we. Byose nubundi ndakeka wabikorera mu rugo. Genda ujye gusoreza muno ngo my G. Cyo mu gikombe se. Ndagatwinginge. Ako sha. Mbese nta bwiherero mufite? Ariko uburofa buratera rwose. Weke, usubiyeyo mbanze mvugane n'iyi kenga. Mawe ndahangaha. Ubundi my G. Buri niga n'akazi kazo. Ubwo niba waje kunsura ugomba gukurikiza ibyanjye. Gusa nyine ubundi kana kankurenda kukuzuza. Cyo kora ibintu bingana icyo nabonye nyine muba munamanura ibintu bya danje wasanga wanakuzuza. Gusa nyine ariko ndakeka hano ngaha wabisorezamo ari ukujugunya wajugunyamo. Gusa ariko wibuke ujugunyemo gakeya kuko nanjye ndibuze kugakenera. Ukeneye imisarani yo wanayishyura nyine hano ngaho ubundi turishyuza tu. Umusarani wo turishyuza. Ni rwose? Maye. Mpamvu nta gikombe ubu ngubu wabigenza gute? Aha, mu gikombe asha mu gikombe nyine urunama ukahita ubisorezamo rega ntukigire dani. Cyangwa ugabwa ubisoreza mu bihurusha. Iyo ni po. Akagiye uru ni urupo. Nyine kaba kabaye. Kambireke naribi none se ubundi ibyo byo kujya kubwerera ukatubireka. Turabireka nyine tu. None se ntabwo unyakira da ngo ninjire mu nzu. Winjira mu nzu? Aso busha nabwirwa n'icyo amakenke yose kuko uburyo yahita aza nkahita nyinjiza mu mvumo yanjye. Mbwirwe niba gute niba utazanye bya bintu by'inka bimwe bijya bigwa. Babyita ngo ikira. Wekeni ndakumva. Hajya bya bigori inka zijya zirwara mani bya bistafu nyine bijya bifata ku mifutu y'inka babyita ngo iki? Babyita ibirondwe my G. Ibirondwe nibyo ngibyo. Ubu nabwirwa n'iki niba ntabyo ufite nyine utabinzaniye mu nzu. Ugize ngo iki? Sha, aha ndumva nyine ibyawe bitoroshye pe. Gusa nyine kani. Aha. Come on. Cyo, byose uri kuma ndabimaze iki? Banza ujye kwicafuza sha. Wisiga n'agasanitayiza ubanze wikoreho ibirungo utabinyinjiriza mu kageta. Ntawamenya ko anemere kugira ngo.